uyu munsi ni umunsi wa kane iri murika gurisha ry'ubukerarugendo riri kubera hano ikane mu Bufaransa kuri Côte d'Azur. Akaba rero hamaze kuba ikiganiro ngo ubwirwa ruhame cyayobowe na Kageruka Ariela uhagarariye RDB hano muri iri murikagurisha ikane. How do you get to Rwanda? Rwanda is served by the national airline, which is Rwanda Air. Uyu ni umwaka twateguye mu rwego rwo kwamamaza ibikorwa u Rwanda ruriho rukora ndetse n'udushya turi mu bukerarugendo muri iyi minsi ndetse no mu mwaka utaha. Yari inama yihariye yari yateguriwe u Rwanda gusa, aho twifatanyaga na bagenzi bacu bakora iby'ubucuruzi bw'ubukerarugendo kubwira bagenzi babo noneho baturutse ku mugabane w'u Burayi ndetse no mu bindi bice by'isi, kubasobanurira byimbitse birushijeho ibyo dufite byo kuba twagaragariza ba mukerarugendo. Aba rero ni abantu baba bifuza amakuru, ariko icyo cyadushimishije cyane nifuzaga kugezaho ndetse nabo uherekanya amakuru nuko uyu munsi muri murikagurisha bwo dusoza umunsi wa nyuma waryo, abantu benshi barakomeza kutubwira ati u Rwanda bamukerarugendo barakomeza kurushaka. Aho tutari twanarebye mu minsi ishize, uyu munsi kubera ibikorwa byo kwamamaza mukomeza gukora, turabona ko u Rwanda ruriho rujya mu nzira nyayo, inzira ba mukerarugendo bashaka, inzira nakwita lifetime experiences zimwe wumve n'ahandi wazikura. Nibyo rero ubukerarugendo burahinduka mu buryo abantu batakijya kureba gusa ahantu, ahubwo bifuza ko ahantu bagiye habasigira ikintu mu buzima bwabo. Ibyo rero nibyo abantu benshi bakomeje kutubwira ko kubera ibikorwa byo kwamamaza ba mukerarugendo baraho barabasaba kubaha amakuru ajyanye n'ubukerarugendo bakora mu Rwanda. Ibyo rero iyo babibonye bakaza bakifatanya natwe tugahura tukaganira tukabaha amakuru yose bashaka. Hari ababa bashaka kumenya ibiciro, cyane cyane abantu bose barashaka kumenya ibindi bakora birenze gusura ingagi gusa. Ibyo rero ni ibintu bidushimishije rwose kuri uyu munsi muri iki gitondo i Cannes mu Bufaransa. Nyuma yaho umuntu wese waje muri iki kiganiro mbwirwaruhame yahawe impano kado irimo filime ashobora kureba ariwe cyangwa se mu biro imwereka ubukerarugendo bw'u Rwanda. Ahabwa kandi ikawa y'u Rwanda n'akantu ko kwambara ka Visit Rwanda kugira ngo agumane isura yaho yumvise cyangwa se ashaka gusura. Turakomeza rero tubagezeho uko irisoza ry'iri murikagurisha ku nshuro ya kane u Rwanda rwitabiriye hano i Cannes rigenda risozwa. Yari karirima hano kuri Côte d'Azur.